Shoboza mana ururu gendo zayereyo amahoro Shoboza mana ururu gendo zayereyo amahoro yes. Shoboza mana ururu gendo zayereyo amahoro. Niba yagenderamo uwe umva iyo beat tugende mushaka kuduha imirongo. Yes, reka kumeze kwifuriza ibihe byiza cyane wowe uteze amatwi Radio Authentic, ubwire ngo ikiganiro ni G-Talk cyangwa se Gospel Talk, tubuze kugenda tugaruka ku bintu bitandukanye, indirimbo zitandukanye zagiye zisohoka muri kino cy'umweru. Ubu ngubu kuri YouTube channel yanjye namaze guca agahigo, video hari video mfite yamaze kurenza 5 million, ibintu bimeze fresh cyane. Ibintu bimeze neza, hanyuma umutumirwa wacu ameze fresh merveille. Bwira abantu badukurikiye ukuntu yamba, ariko abanza tubwiye nimba ari kumva ekuteri, uri kumva fresh? Nta kintu uri kumva? Mu gihe bari kumufasha kuri ekuteri ni umusore mwiza wambaye ishati y'umweru irimo utuntu tw'ubururu, yambaye isaha na gurumete, yambaye ipantaro y'umukara n'inkweto z'umweru, niyo mpamvu nakantu k'imbere n'umweru ntiyari isengeri ntihari umupira. Ibyo araza kubimbwira. Uraho neza? Amakuru y'iminsi duherukana dufite nye gahunda ariko wayishe ninde muri Prosper wabiretse tukaza kubisorezaho. Muraza gusoreza kuri iyo gahunda? Kuri gahunda twagiranye hanyuma ekuteri yawe ndizera ubu ngubu byatunganye. Byatunganye? Ni sawa. Hano twazifitanye gahunda arayica, aho ubu ngubu ndamubonye turasanga ari nde bica gahunda. Hanyuma Kigali tuzi bica gahunda. Bica gahunda zawe. Ikindi gishimishije, ubundi mu bisanzwe tumenyereye ko abarokore cyangwa abantu abenshi nyine ari inyangamugayo cyangwa abanyarwanda dukunda ubunyangamugayo cyane, uvuga ngo ikwanga umugayo nta kindi ni ukubahiriza gahunda. Nk'ubu ngubu hari ikintu nasesinze mu mutwe wanjye kubera umugayo yateye, nijizemo ko nta masaha ajya yubahiriza pe. Ubu ntabwo yabaye inyangamugayo tu. Tubwire rero ko umuntu atari atari wowe. Oya, ataba muri iki gihugu. Umuntu udashobora kubahiriza amasaha ni inyangamugayo kabisa. Ni nkundamugayo. Kinyarwanda. Yewe Kinyarwanda yanjye ni mukeya. Ariko reka nkomeze kwifuriza ibihe byiza cyane. Hanyuma kuri wowe udukurikiye nkubwire ngo ni uko dutangiranye na Prosper Nkomezi, ni umuramyi, ni umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana. Mu minsi itatu ishize nari ndi kuganira n'umwe mu baririmbyi, iminsi itatu, iminsi ibiri, ndumva ni hagati y'iminsi ibiri n'umunsi umwe, ubwo hagati y'ejo n'ejo bundi. So nari ndi kuganira n'umwe mu baririmbyi dukunda turi benshi cyane, yitwa Israel Mbonyi. Arambwira ati indirimbo Prosper yakoze wayibonye? Nimba arazi ko nayirebye. Ati iriya ndirimbo wabonye ukuntu ari nziza, wabonye ukuntu ikoze? Arambwira ati wawu, tinayikunze. So nanjye rero nari ndi muri iyo kategori, ariko ntabwo nahise mbivuga, njye nahise nceceka nyine nanga kubwira icyo nuko hari ibyo wari reka nkubwire iriya ndirimbo isohoka, yasohotse ngiye ifite amatsiko menshi. Urumva ni imwe mu ndirimbo banagiriwe amahirwe, reka mbivuge ngewe ibyara amahirwe kuri ngewe, kuko yari experience ngiye kugetinga kubona kujya kuri set video igiye kuberaho, yari amahirwe. Noneho sinabasha kubona nyine, urababara kutabona ukuntu byari, reka tukwihanganishe pole sana. Narababaye kweri kubera ko hari umuntu umwe twari dutegereje turi benshi,
yaratinze ku buryo nyine tutabashije kubona atuma utagira amahirwe yo kubona ukuntu bashobora kuzayamenya. Atuma yatumye utagira amahirwe yo kubona ahantu bashotinga video. Nyine yatumye ntagira ayo mahirwe. Prosper, utazajyaniwe nerve mugiye gufata video. Nono nuvuga ngo buri kintu cyose cyasohoka habanje gusohoka ifoto, ndavuga ati indirimbo yasohotse. Warambwira ngo hoya ba indirimbo yasohotse, nanjye ubwanjye nyifitiye amatsiko. Ariko njyewe ntabwo nimeze nka Espoir. Espoir ni umwe mu bantu bashobora kureba indirimbo bakayikunda pe. Ariko ntawe yakubwira ngo nayikunda indirimbo ni nziza. Ni ubwa mbere nshobora kumva abwiye umuhanzi ngo indirimbo ni nziza. Ubundi ashobora kuyibyivugira cyangwa kugira ngo ubimenye akayicuranga nk'inshuro nka 20. Nibwo umenya ngo iyi ndirimbo Espoir yayikunze. Ariko rero njyewe narayikunze tout simplement. Ahubwo muratubwira uriya muntu azisubiraho cyane. Uwe muntu sindamenye uwo muntu nanjye. Nanjye se muvuge. Muvuge umuntu watumye n'abantu ukuntu base. Mwawaza kumutubwira. So reka mubwire rero ngo okay, no reka tubanze tubigenza gutya. Tubanze twibwira abantu badukurikiye. Kuri wowe ugifungura radio yawe ugeze kuri 92.8, wumva abantu bari ku murwenya bari guseka, kambanze kubwira ngaha ni kuri radio authentique. Iki ni ikiganiro gospel talk cyangwa se street talk. Umukobwa muri kumva ngaha uri guserereza umusore hano yitwa Merveille, hanyuma umusore muri kumva nawe yitwa Prosper Nkomezi, ni umuramyi. Uyu munsi twagira amahirwe yo kubana nawe kugira ngo tuze kuganira ku ndirimbo nshya, indirimbo nayo bijaruto, hari ibintu nagiye numva bo nyine ngo biragatsindwa nawe kugira gute. So wenda araza kubitubwira, atubwire byagenze gute. So muri iyo story turi kugenda duteraho blag ijyanye n'iyo ndirimbo, wenda ku bantu batari kubyumva, indirimbo yitwa Nshoboza. Nshoboza, Imana idushoboze mu bintu bitandukanye, ati biragatsindwa kutangira urugendo ntugereyo. Umva Meve yananiwe kwihangana, birangira atageze ku ntabwo kwihangana, umuntu yaramushonye. Meve biragatsindwa. So hanyuma reka mabwire ngo tibuze kugenda tuganira, ariko uyu munsi Prosper azanye gitari. Ntago ndamubona acuranga gitari, muza acuranga piano. Yego, niyo mpamvu abanza afate gitari ubundi acurange. Noneho tuze kuganira twamenye gitari yazanye ajya ayicuranga, ashaka indirimbo acuranga tu niwe uri buhitemo iyo ari bucurange. Nshoboza Mana, uru rugendo zagereyo amahoro. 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 Kutaririmba. Uno munsi nongeye ndasarara. Turabizi ko utagiririmba. Ariko hari igihe nsigaye ndirimba, ntiwabibonye. Hanyuma hari umuntu watwandikiye yitwa Ange, yatubwiye ati mwadufasha mukaduha link tugakurikirana uwo muvandimwe. Ange, reka tumubwire ngo reka tuze kubaza twumve nimba turi live kuri TuneIn. Yego, turaje twese tubaza aba technicians tumenye uko byifashe, hanyuma reka twikomereze ngayo nguko dukomeze tugenda tuganira. Ati nshoboza mwami, urugendo zagereyo amahoro.
Nshoboza mwana kudasubira inyuma zagereyo amahoro. Prosper indira gatoy. Hari umuntu ubushize atwemereye kurapa kandi ndumva ushobora gushiramo gutyo umuntu akarapa. Curanguka akantu uririmbe akarefe. Ngongo iki? Okay. Okay. Ani mareka twibwirira abantu badukurikira ka tubanze tubigenzo. Tubabwirira abanyere kuri Facebook yacu no ni Authentic Radio 92.8 then bari buhasanga ifoto ya Prosper. Wifuza kuduha comment, wifuza kuduha igitekerezo, ugidusigire aho ngaho hanyuma dukomeze tugenda tuganira turirimba turamya Imana. Okay, ngahe tubwire no rusasa. Ngo twa tugiye kubigenza. Tugiye kubigenza gutya. Espoir yagiye kongera kwegurira gitari yiwe. Akarimba kare akana. Ubundi ugakoma muri uwo murya. Hama umuntu witwa Byishimo akaturapiraho gato. Ariko ngiye ningenda contre de niba atangaza. Ntabwo biraba ari surprise. Na Prosper nawe. Ari umuntu ndiwuze kuvuga ibintu yavuze. Akatubanze dukomeze. Nshoboza mana uru rugendo zagereyo amahoro. Nshoboza mana yo birapfuye bizeye twakubwira. Nshoboza mwami mana mururu rugendo zagereyo amahoro. Nuko mu nzira hari birushya ariko mfata ukuboko wa zagereyo amahoro. Amahoro bibaza remix no musi tuyikoze twikanye abandi abantu. Yes, hanyuma nakarikanyuzemo ariko ijambo ry'Imana ni ryiza, turarikunda, rivuga neza ko dushobozwa na Kristo duha imbaraga. Hanyuma Prosper, tubwire indirimbo uyandika uravuga uti mwami nshoboza muri runo rugendo nzagereyo amahoro. Unyuzamo ugenda nyine ushama byabindi by'abahanzi ati rwose biragatsindwa kugira gute, ariko wenduze kutubwira hari umuntu dukurikiye narumva indirimbo ariko agize amahirwe mbere yuko aribuze kuyumva kugira ubyimusobanurire. Gira mubwira indirimbo yaje gute, ni wowe wivugaga, ni message wahaga abantu runaka, n'umuntu mwahuye se? Buriya inspiration iza mu buryo butandukanye. Hari igihe umuntu ahura n'umuntu wahuye n'ibibazo runaka, hari igihe umuntu ahura na challenge mu buzima, n'ibintu bitandukanye biduha inspiration yo kuririmba. Ikintu cyatumye ufatwa piano, ndabizi ukunda gucuranga piano mbere yo kuririmba, ufata piano ukavuga ati ngewe reka ndirimbe, ati nshoboza mwami uru rugendo nzagereye amahoro. Murakoze cyane. Irimo message yumvikana ngire ngo ni isengesho buri muntu wese ashobora gusenga. Nayanditse turi muri lockdown 2020. Ubuzima bushaririye abantu benshi. Niyo mpamvu mwumvise ku gitero cya mbere mvuga ngo nubwo kenshi tunyura mu bitunaniza hari ibyiringiro ko tuzagera iyo tujya. Buri muntu wese agira urugendo, ariko njye ubwo navugaga n'urugendo ruja mwijuru. Ashaka kuba afite urugendo wenda rwo gukuza imyaka ibiri azaba afite ubukwe, urwo ni urugendo. Ndavuga Byishimo cyangwa mu mwaka umwe. Muri wa mwaka rero aba afite urugendo, azahuramo n'ibintu bibi, ahuremo n'ibintu byiza. Ntabwo kubera ko yifuza gukora bwa bukwe, bya bintu bibi ntabwo bizatuma adakomeza rwa rugendo, ntabwo azareka kuba yakubaka urugo n'urugero. Icyo nashaka kuvuga rero ni ubuzima tubamo bw'umukristu wese. Hari igihe uhura n'ibintu bikakunaniza, hanyuma ndavuga ngo biragatsindwa gutangira urugendo ukananirwa utaragera iyo wajaga. Noneho nsenga isengesho mbwira Imana ngo mana shoboza uru rugendo, kuko nkanjye
nka prosper ntago nakwishoboza rwa rugendo ngiye nyine ariko imana nifata kuboko kayobora intambwe zanje rwa rugendo nzarusoza amahoro akenshi umuntu arakizwa hashirige runaka akabivamo biragatsindwa gutangira neza ukarangiza nabi muri make ni isengesho nabwira imana ngo shoboza urugendo rwo kuja mu ijuru nzarusoza amahoro nzabe mu ijuru nzabona ijuru ya hanyuma tugira inkuru yaje iti uravuga uti tutaragera aho ngaho prosper reka nihereho mvugira nabandi ejo ndi nari ndi kuganira n'umuntu arambira ati hari indirimbo ya Serge ni isaha ntarumva ati ndayiririmba ariko ntabwo ndumva meaning yayo birangora hari indirimbo za z'abahanzi bagiye batandukanye like twe twumva ariko meaning yayo ukaba usanga itandukanye cyane niyo twumva ese nyine uragerageza uduhe meaning cyangwa uce mu ncamakeya iriya ndirimbo ivuze iki mu byukuri ubuhanzi ni ikintu kinini ku buryo buri wese ashobora gukuramo message ye bitewe n'urugendo arimo nk'uko nabikubwiye njyewe nkanjye naririmbaga urugendo rujya mu ijuru shoboza mana uru rugendo natangiye nzagereye amahoro ashobora kuba ufite nawe urundi rugendo ugasaba imana kugushobora buri wese ya afite icyo yakuramo muri urwo rugendo ya sinzi niba hanyuma wenda uburyo twumvaga twifuza ubusobanuro bw'indirimbo ni mu buryo buri hari umuntu uri ahantu runaka n'urugero nagiye mbona ubuhamya bwinshi bw'umuntu wandika ibintu agasanga yanditse ubuzima bw'undi muntu hari umuntu ngewe wigeze kwandika indirimbo nsanga yanditse ubuzima ndikubamo muri iyo minsi usanga akunda uburi kumva indirimbo nsanga wa muntu niho hahandi umuntu yibaza ngo ariko uyu muntu wundi twaraganiriye kugira ngo yandike eske yari azi amakuru yanjye hari abantu benshi nzi bumva indirimbo bakarira bakumva indirimbo kubera iki hari ahantu yakoze mu buzima bwe so ariko na wa muntu wayanditse hari ahantu yayivomye that what we want nibyo nakubwiye nari ejo hari umuntu wambwiye ngo indirimbo ntago ari iy'abandi bantu n'iyanjye kandi nanjye nanditse numva ari nk'iyanjye ariko imana iguhaye inspiration burya ibiza abantu ibiza abantu bwa butumwa iguhaye buzafasha even if nubwo nawe ushobora kuba uri kunyura muri bya bintu ariko hari aho imana iguha mesaje zine z'abantu igiye gufasha ariko icyo gihe nyikora urumva twari muri lockdown nanjye ntago nari nshaririwe icyo gihe numva ibintu byinshi bitarimo kugenda neza naganira n'abantu bamwe bakambwira ngo hari umuntu wamubwiye ngo yaretse iby'agakiza kubera ibihe turimo isi igiye kurangira si yo mana kuki nakomeza kuyisenga itampindurira n'ubuzima ukaba wabivamo cyangwa se ugasenga imana ikaguhindurira ubuzima wamara gufatisha ukavuga ubundi se ndaje gusenga kubera iki ko ibyo nshaka byose mbifite niho hahandi harimo cya gitero noneho navuze ngo biragatsindwa gutangira urugendo ukananirwa utaragerayo so ni message ibiri mu buryo bunini buri wese agenda akuramo ubwe ariko nanjye nayanditse numva ibihe bitameze neza hanyuma kuri wowe udukurikiye nurumva iyi ndirimbo nyura kuri YouTube channel ya Prosper Nkomezi hanyuma umusikire na subscription yawe dore ko uzaba umuteye inkunga ariko nakore na like na share yes nuza gufashwa oya wenda like na share ayikore nafashwa ndiko ndishobora ko aribuze gufashwa so hanyuma ugeho hanyuma uze kumukurikirana urebe indirimbo yise nshoboza and then ikindi kintu nakubwira nuko indirimbo ze ziba ziri kuri platform zindi ushobora kuzistreaminga kuri Spotify na amafaranga makeya ukamuteza imbere supporting ministry ye unyuze aho ngaho abantu benshi mave ntabwo bakunze kubivuga ariko nimba umurimbyi yakoze indirimbo
reba hahandi twagiye n'urugero reba hahandi twagiye bagiye gushutinga indirimbo stress uriya mugabo reba setup yari hari reba amatara bari bazanye ibyuma byose bari bamanitse hariya ariya matara yose bari bashizeho wenda kuri final video ntago umuntu abibona umuntu uri kureba amashusho ntago abibona ariko abarimo depense y'amafaranga menshi cyane atari make reba na wa muntu wagufotoye utaraguhaye ifoto reba nyine akazi kabari abantu bose sibyo bano bantu bose ni akazi gakomeye gahenze so rero twirengagije ko muri ministry umuntu aba ari gukora abari sacrifice ariko n'abantu bakurikirana baririmbye baba bakagombye kwa supporting turabizi ko abantu bakunda amafaranga ngo ndikuvuga mwege mudukurikiye natwe twese ariko ugiye kuri Spotify ukay streaming turabizi ubu ngubu abantu benshi bakoresha ama digital platform ku matelefone yabo ugiye kuri Spotify ukay streaming ni gice ni idolari rimwe ritageze so idolari rimwe rituzuye kuritanga amafaranga atageze 900 kuyatanga supportinze wa muntu ni ibintu byoroshye hari hariho ikintu Aline Gahongayire yigeze kuvuga ndacyumva cyane wagize ikiriyo ndabyumva kuza kugufasha nk'umuhanzi akaza akagufasha akaririmba imitima y'abantu gahumurizwa ni byiza ariko wakoze nka anniversaire ni kubera icyo utatumira wa muhanzi wa gospel akaza akagutaramira et pourtant sekira turabatumira kenshi cyane kandi tukabahemba ariko ukumva kuko ari uwa gospel like you don't want to call him ariko wavuze ko udashaka yuko nimba wakoze event yawe yiyubashye yandi yitwa VIP ubuzanamo babandi bisi reka ariko mbivuga niko mu rurimi rw'ikinyarwanda bivugitse noneho akaba ari bukoresha nigeze kujya ahantu ndatungurwa yo event harimo abashumba harimo abantu biyubashye abantu nyine bafite agafaranga kamera ariko abantu bari umurimbyi bari batumyemo yari umurimbyi w'indirimbo zisi actually abantu benshi 90% abantu bari bahari na barokore none gahita wibaza uti abarokore bacu bite byabo ntaga ari umuco nyarwanda mugani w'abandi ari umuntu witwa Byishimo ni uvuga ngo ni umuco nyarwanda ntaga ari umuco nyarwanda bwire abwo wenda icyo twari turiho twari turi kuri indirimbo nshya yise ngo Nshoboza ndagize kutubwira feedback kuri kwakira umaze kwakira nyuma y'uko ushize hanze indirimbo bimeze gute vraiment ni nziza feedback ni nziza nabonye ubutumwa bw'abantu benshi bimeze neza hanyuma tubwire message ya gukoze muri message zose abantu bakwandikiye cyangwa se bakwandikiye guhera umunsi washize hanze indirimbo uribo natubwira ati uyu muntu yitwa nde umuntu wakwandikiye message kavuga ati iyi message ni yo challenge yenza kurusha izindi kandi nunyire ku ruhande twagiye urumva indirimbo nayisohoye kuwa kane sindabona umwanya wo kunyura muri message zose ngo mbe na oya bana kunyura muri zose izo wanyuzemo si nyinshi cyane ariko nyinshi yakukoza ahantu muri izo ntago ndimo kwibuka ariko ari umumama wambwiye nk'isohora arambwira ngo ntago ushobora kubyumva ko iyi ndirimbo ni yanjye bitewe n'ibihe narimo kunyuramo numvise kwisubizamo imbaraga nicyo kintu yambwiye ya ushobora kuba warabonye mesaje nyinshi sindabona umwanya wo kuzinyura wabonye n'iza mobile money n'iza ki zose ariko reka njyewe mvuge gutya buriya hari nka mesaje tu actually umuntu wese iyo umuntu ari asohoye indirimbo hari feedback agenda abona so is a feedback zimuha imbaraga of course buri muntu aramwandikira urugero twese twandika nyine iyo mfite igikorwa nakoze Merve akanyandikira ukanyandikira James akanyandikira n'abandi batandukanye yeah. So inshuti zacu ziratwandikira so muri za message inshuti zacu zose zanditse haba hari umuntu umwe wanditse nyine twese turabikora n'ibisanzwe sibyo nk'ubu indirimbo warayisohoye ndayibona ndayumva numva wawo ni nziza n'urugero ndandika bro kongs wakoze indirimbo nziza ni urugero sibyo ariko hari n'undi muntu wanditse message y'igitabo ntago ndi kuvuga ni ba bantu benshi bajya bandika bigoranye gusoma message zabo kuko buriya comment ntago twese biragorana kugira ngo nanjye nsome comment nyinshi z'abantu sibyo ariko hari abantu ntajya ndika gusoma message zabo
ugira prosperity yanyandikiye nago nareka kwisoma iyo James yanyandikiye nago nareka kwisoma so iyo umuntu abantu nyine muri entourage mbamo abantu dusanganwe bose iyo banyandikiye nsoma message nago ha feedback wenda yambonye ikintu yambwiye ati vraiment I appreciate ukuntu prosper ari gukora muri iminsi so no muririmbye mugenzi wawe ni feedback nziza n'urugero so ariko nawe ufite feedback z'abantu batandukanye so muri zo feedback hari message gukoraho gayo ngoko tuvuge n'urugero hari n'igiye ubona kuko nibagirwa cyane ugiye kureba bisaba ko nongera kuzisubiramo urumva ni vuba iminsi ibiri ni mikeya so iminsi ibiri ntabwo waba wibagiye reka mbisubiye ni mike cyane kubera ko sindanaruhuka okay murabizi ko ari indirimbo yatwaye iminsi mike indirimbo yatwaye iminsi mike ya ku shootinga no kuyikora kubera iki nari nyigiranye igihe kigera mu mezi hafa ane atatu nima ntibeshe twapanze gukora shooting kenshi biranga twamaze no kugeza yo ibikoresho biranga buriya naje ku shooting bwa kabiri mvuga se noneho birakunda tumaze kwikora rero mu director abikora vuba mu cyumweru kimwe yaramaze ku editing afasha amashusho ari benshi bari nka bane batari batanu bane benshi rero ayikora vuba code already yari yararangiye bita byora rero guhitirangira tukayishira hanze miki cyakugoye shooting indirimbo cyangwa se uyikora mu minsi yose wayikoze ikintu uvuga uti eh bana ahangaha ndashima imana ko kuyi challenge nayinesheje byari bigoye gukorera mu gihe turimo turataha muri ariya amasaha byari bigoye cyane gukora aha location ahantu ho gukorera video byari bigoye hari na partie nyuma nashakagamo abantu bakeya ariko ntibyakunda ikintu cyo kwikora muri buriya buryo amasaha yarangoye cyane nayikoze navuga ko ariyo video yangoye cyane gukora abantu bamwe barankoshona kwa dufitanye gahunda uwo munsi muri video ariko birangira bigenze neza wow reka tuvuge ngo Imana ihabwe icyubahiro ko twabonye desertan nziza twabonye indirimbo nziza hanyuma uko wayibonye niko wayitekerezaga cyangwa ya ahubwo sinari niteze ikintu kivamo kuba ko nayikoze already turi kuri pressure y'amasaha ntago numvaga ko biri busohoke uko byasohotse numvaga ko nta kintu twakoze twaruhiye ubusa ariko ku mahirwe y'Imana ubona biriya ku mahirwe y'Imana mbona bije bisa neza yesaje bareka kubwire ngo indirimbo turi kuvugaho ni indirimbo ya Prosper Nkomezi indirimbo sha yise Nshoboza indirimbo iri kuri YouTube gusa yari afite gitare acuranga chorus gusa so agiye kuyituririmbira nta atacuranze atari gucuranga cyangwa se nimba ari bushobore kuyicuranga yose urabizi ko gucuranga gitari kuri we ngo nago araba pro ntago araba pro piano noneho niba uri buhitemo nimba ari bucurange cyangwa se buririmbe adakoresheje gitari kuhitamo kwawe turirimbe chorus ubwo nyine urarimba chorus na verse oya oya reka dukore chorus hanyuma indirimbo yose iri kuri YouTube abantu baragenda bakayumva kugira ngo indirimbo iri uri inspired ho uyu munsi and then tuze twikomereza shoboza mana ururugendo zagereyo amahoro shoboza mana ururugendo zagereyo amahoro zayivuga ineza yawe mwami aho nzaba ndi
hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza iriho zavugiyo neza zavugiyo neza zavugiyo neza nkiriho zavugiyo neza zavugiyo neza zavugiyo neza nkiriho Nzayivuga ineza yawe mwami aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayiririmba wow Zavuga kugira neza kwawe aho nzaba ndi hose mu mahanga no mu batakuzi iyo neza nzayiririmba Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Nkiriho Yes, Nkomezi kwifuriza ibihe byiza wowe ugifunguye ubwo navuga ugifungura radio yawe cyangwa se ugitioninga kuri 92.18 nkubwenge ikiganiro ni Gospel Talk tuba turi kugenda tuganira of course uyu munsi twari twabazaniye muramyi Prosper Nkomezi ariko tubwira ku ndirimbo yeshya yise Nshoboza nimba nawe utarayireba nyarukira kuri YouTube wandikemo Prosper Nkomezi ushiraho akarongo wandike Nshoboza Nago yanditse ngo Nshoboza by Prosper Nkomezi. Handitseho ngo Prosper Nkomezi ashiraho akarongo bandikaho Nshoboza ngayo nguko ubwo kuri wowe udukurikiye ndabizi hari abantu nyine biba bigora kwandikamo indirimbo ariko nuko nguko hanyuma uze guhita yumva wibuke no kusubscribinga kuri YouTube channel ye kugira ngo nawe ugikomeza kubona ibihangano by'umunsi kuwundi hanyuma reka tubigenze ko nguko Prosper message ku bantu badukurikiye cyangwa se nimba hari abantu specific uvuga uti ngiyewe bano bantu bafite ubutumwa twagiye na abantu bakunda ibyo dukora turabakunda natwe kandi turabashimira ku ruhare bagira gukunda ibyo Imana iba yaduhaye badutera imbaraga Imana ibaho umugisha mwinshi kandi Imana ikomeze ibashoboze mu byo bahugiyemo mu byo barimo barakora mu rugendo bafite Imana ibashoboze kandi tushimirana studio za radio Authentic ko mudufasha kugeza ku banyarwanda benshi message Imana iba yatunyujijemo murakoze cyane reka tugushimire cyane tuguherekeze hanyuma tugareke twikomereza tumuherekeze tukiri kuririmba indirimbo nta kosa ririmo na rimwe niyo ndirimbo yacu uyu munsi and then tugaruke mu kanya gato cyane dukomeza tugenda tuganira nkwibutse turize kuganira ku bintu byinshi bitandukanye hanyuma kandi tunarebera hamwe nibiki byaranze weekend yacu cyangwa se icyumweru cyacu muri showbiz yacu gospel tugaruke mu kanya gato cyane